Mwaramutse. Twaramutse. Karamukana umwako. Urenda uvugira ngo twaramutse, wakwivugiye wenyine ujye uri kumvugira mo nkanya. Hose uze gucunga neza inama yacu ize kurangira amahoro. Naje gukuramo umuntu urwagashya. Muzibe se nyine, ubundi igihe bahereye bavuga ega ntabihore, tuze dutangire inama yacu. Ngira ngo icyari cyatumye mbatumizaho ni ikibazo kitagenda neza muri kampani yacu, simubyibuka mwese? Yego, turabyibuka. Hanyuma se nimba mubyibuka, niki gituma akazi kanjye katagenda neza? Ndabaza wowe. Ariko boss, akazi kanjye njye ngakora neza. Hanyuma se niba akazi kawe kagenda neza, ejo bundi byakugendekeye gute? Ariko boss, njye wibuke ko ejo bundi imodoka yari yampfumukiyeho. Yagupfumukiyeho? Ariko se kuki utari warebye ko amapine yapfumutse? Iyo si impanuka nk'izindi, we ntabwo byakubaho. Muceceke se nyine. Icyo nshaka si uko muterana amagambo, ahubwo nshaka ko tuganira tukagera ku kintu kizima. Mwabyumvishe mwese? Twatangiye. Wowe uriya mukecuru twakoreye ejo byagenze gute? Urashize noneho. Bose uri n'umugome kanyama. Iriya rizembekazi koko. Iri zembekazi ningwe nawe wagize imana uranaribona. Mbere na mbere mutaribaraguza, yakwishyuye angahe ahubwo? Naho ibintu byo kuvuga ngo iri zembekazi ntabwo binejeje. Yampaye inka ninezeza. Nabaye nkimukubita imboni. Mbese nisubira mu karaka nihuse. Aha tuyivuyemo, bivuze ko nyuma yo gukora akazi kanjye kakaguteza imbere, gusa ushakiramo akazi k'amaboko kugira ngo ujye unca inyuma ugakore. Zamura amavuta ahubwo, gira vuba vuba. Uturimo tw'amaboko. Ikiyede kirenda kumfura uruhara. Cyakora dore ibiceri nakuyemo ni ibi. Nawanga inyongera n'ibyo biceri bizana gukora abacira abagabanya. Shyira hano ahubwo. Ibiceri desa wowe, noneho uzankora icyumweru cyose udafata n'igiceri na kimwe. Ubwo nibwo bushobozi bwanjye. Sha, aretse ko uri umuntu w'umugabo, kumbi no gupfundikanya gutyo. Yumvira icyo nacyo. We Mukamana, byakugendekeye gute? Ntabwo numvishe umuhamagaro umbwira ngo byanze. Kuki ibyo byanze ubundi? Sha boss, nagezeyo ndebye ukuntu ateye kanga guhaguruka pe. Kanga guhaguruka? None muri ririya joro ry'uriya wakoreweho mukazarusenya karahagurutse kurusha uriya Mukamana? Ntimukegeze nkana. Zamura nawe amafaranga wakoreye vuba vuba. Boss, ntiwiyibagize. Nibagize iki se wowe kandi? Boss, nawe wibagirwa nabi. Ziriya voka za 700 ko nazibagiwe se? Komeruka muduhamagarira mu nama, twaje mu byavuka se kandi? Sifakase. Wabera none ubaye umuntu w'umugabo, uvuze ijambo ryiza. Ngaho mureke dukomeze inama. Harya ngo wowe witwa nde? Bose, nitwa Gasipari. Gasipari. Sasa huyu. Aha Gasipari, umaze gukora abagore 15, wemejemo abagore babiri bonyine. Hanyuma ndakubaza ikibazo kimwe: umugongo wawe umeze ute? Ariko bose, uretse kugiza nkana, tukujyanye kuri teri wakora iki? Aha ni ukubona duhemba, uzi akazi tuba twakoze. Ewe sha, genda akomeye. Wabaza umuntu witwa Madarina, Sonia, Kevine, Solange, abo bose bakumera ubuhamya. Njyewe Ariko bose, urazi. Oya, ntabwo nzi. Ushatse kuvuga iki? Alo, Madarina, wampaye ubuhamya bw'umuntu witwa Gahini. Ngo yakubereye imbwa. Urakoze kuba umpaye ayo makuru. Komeza uvuge se bosi we. Sha, akubanza boss arenze. Arenze? Mbaye nkibyumva kuri phone byawe. Ntabwo ari bosi wacu duhera. Akubwiye ngo iki? Wanyumvishe ikimasa? Ngo kimasa? Yego kimasa we, ahubwo si wowe mu rugo utera akabari. Gaterwa amacumu yaka. Ibyo mureke tube tubihagaritse. Ahubwo nabonye mutagishoboye akazi, mpitamo kuzana umuntu turatesitingiraho. Ngiye kumuzana umuntu wabasha kubikora. Uwo muntu ni uwagumana akazi kanjye. Wabyumvishe wowe? Yego, nabyumvishije. Aha nanjye nditeguye. Okay, ni byiza. Ubwo mwese mwiteguye. Ubwo twamuhamagara akaza. Ngwino.